Amerika ni ahangaha se? Ni ahangaha rwose. Urebeye n'inyuma igipangu urabona ko ari sawa. Ah, igipangu cyo ushobora gusanga ari sawa inyuma, Aho ariko imbere wahereye akaba ari habi. Aho wahereye ubwayo. Ni iyi nzu ngiye kukwereka. Ni sawa cyane kabisa. Ahantu harizewera. Harizewe kabisa. Ariko mbere yuko nkwereka. Erega mwana, tuje hano mwana, wanzengurukije mu mazu n'100. Nakubwenge nshaka inzu nziza. Maze kubwira nshaka inzu nziza, ibaze, reba nka hariya ruguru tuvuye. Igipangu Banza wumve, reba hariya ruguru tuvuye kuri iriya nzu. Ubonye inzu nyeretse, inzu iriho ibikuta bihengamye, iriya ari inzu nizere ko atariho nzanye. Ntabwo byongera. Inzu ngiye kukwereka ni sawa cyane. Sawa. Ni sawa. Sawa. Ariko mbere yuko twinjira, akantu ka komisiyo bakongera. Gusa Kuko inzu ngiye kukwereka ni sawa cyane. Utangiye Irenze kwaka kurenza komisiyo. Narabona ko n'inzu ni nziza, ahubwo ndanayikata ninsanga nimba nk'iyo mvuye kunyereka ngo uretse gato. None se ahantu hahora harangaye ubu abajura ntibazanyibasha? Sécurité ko yizeye. Hano hantu haba sécurité? Ari sécurité pe. Umva nkubwize ukuri muvandimwe, njye nyine ibintu by'amafilime simba nyine kuzi nziterekera kamera Humura. ninjira mu nzu nsanga iragiye. Humura, ngwino nkwereke. Ah, sawa, tugende. Buriya ukimbwira no ku bintu bijyanye n'amarobine, ndavuze ati: se umuntu yaza mu nzu rwose, mfite robine yanjye, nawe akagira iyo, sibyo rata? Ariko murakundana, murakundana cyane. Buriya nta kintu yambwira ngo usubire kugikura. Rero ibintu nakubwiraga asohotse ko ni komisiyoneri yari yambwiye ko Uyu niwe komisiyoneri? Mwiriwe komisiyoneri. Mwiriwe neza. Ah, bite sha? Mwiriwe neza. Komera cyane. Ah, bite sha? Komisiyoneri, ntabwo utinze, urabangutse Ntabwo kabisa. ninzi, niwe wa musore nakubwiraga uri Ese ubu koko mbona akiri umujene se? Njye ndacyari umujene. Uyu Nitwa Ivan Smile. Nifuzaga rero kuza kuba mu nzu yanyu bibaye ari ibikunda. Wifuzaga? Nifuzaga kuza Uyu niwe ashaka gutura hano kuza- bibaye ari ashaka kuza. ibikunda. Se muzehe Kaneziyusi, urabona. Wowe ntushaka kuba muhano, ah. Nitwa Ivan Smile. Mubana muri bangahe? Tubana turi babiri, njye n'umuvandimwe wanjye witwa Ucukukwema. Mugira akazi se sha? Akazi, twe twikina ibintu bya filime, amakomedi, yego, kuri Ubuse YouTube njyewe- ibyo twikorera. Ubu se njyewe wamuzanye, nta kuntu mwagira gutya mukama ayo twe twavuganye? Komisiyoneri, buretse gato. Buretse usanga kino gipangu Buretse ukizi, gato. uhora ukizi. Wazi wanagenda ukagaruka nimugoroba, nta kibazo, cyangwa ukaza kumvugisha kuri telefone. Akantu ko Ihangane. Urumva rero, Ihangane. Kaneziyusi. Ugaruke. Komisiyo, humura, ariko komisiyo ndayigwa ni Nose ubwo komisiyoneri, nose uyu mujene wamubwiye ibintu byose, wabimubwiye? Namubwiye byose, namusobanuriye. Rero Kaneziyusi, ngo uyu nguyu niwe mugiye guturana mw'iyi nzu iri hano. Ni wowe landlord? None se, ah, sorry gato, ah, mwa bana mwe, buriya si uko umuntu ashobora kubimisha amahirwe, umuntu yabaha amahirwe nimba aho kumufite inzu rwose ubu. Oya, twe dushaka gukora ni ukuri kandi tukiteza imbere. Ntabwo Njye n'umuvandimwe wanjye Ucukukwema. Yego. Ni ukuri rwose, uretse ibintu byo kwikinira amafilime ntiwatubona hari ahandi hantu hamwe Mubana muri tukubangamira. abasore bangahe? Turi abasore babiri, njye nawe Ucukukwema. Babiri. Akavuyo nicyo kintu hano. Uyu ni umudogiteri. Oya, ntabwo twe Urabona tugi na madamu uretse we. kwikinira filime nta bindi bintu. Urabona barakuze. Yego. Oya, Urusaku, umva. akavuyo. Urwo rusaku rw'abana Oya, ngo oya. mwaje numbaza ibyo bakameramani, sinzi. Madamu, umva, uza ufite akazi nawe. Harya muri abasore? Ni abasore ntabwo turi abantu benshi, abantu babiri se ntabwo twe rwose twagorana, kandi uretse ibintu byo kwikinira filime ahandi hantu wabona None se tukubangamiye. wakina filime hatarimo akavuyo? Oya, ntabwo twe Nicyo dukina kibazo. filime z'akavuyo. Oya. Ah, ngira ngo Ntabwo haboneka akavuyo. Yego, none se Oh. inzu ni iyi cyangwa ni iriya? Ni iyi ngiyi, ndakujyana Ni iyi nkwereke mu ngiyi. kanya. Ah, Buretse mbanze mvugane n'abaturanyi mugiye gutura. Nta n'ikintu cyinshi buriya twajya kuvugana, nta kibazo, Yego. njye ndumva mugira murabibona mfite umufasha mwiza. Yego. Ikintu mba shaka, sinkunda akavuyo. Natwe ntabwo tukagira. Nanjye ndi umuturanyi wanyu. Yego. Amahirwe Mugiye zeza. guturana. Ntabwo twasinze. Ntabwo bazazana Reba ukora ijoro kwa muganga uko bimeze, ukaza mu gitondo ukeneye gusinzira, uzasinzirana utari zino nsoresore, eh? Uzazisinzira Nubwo turi abana beza kandi muzadukunda, nuko ntabwo twakubeshya. Umva nkubwire. Yego. Mwa bana mwe rero, sinzi ukuntu yewe. Ni ukuri rega, turi abana beza, twe nta bundi buryo Nizere twakubangamiramo ko nta nabo. rusaku. Oya, Ariko ntarwo urubyiruko rwose. ni rwiza, hari igihe bakora ibikorwa twabaha amahirwe tukareba nk'izo filime bari kuvuga bakina, tukareba Ah, se. icya mbere ni uko bishyura. Twe twishyura neza, Nacyo ibintu amafaranga byose aza tubikora imbere, neza, nta ariko kibazo. n'ubundi nabo tukabaha amahirwe tukareba ko Tukabaha amahirwe n'ubundi kabisa. bagatera imbere, tukareba ibyo Utu bakora. tudodo twanjye maze. Oya, dodo zo ntuzigire Wowe ikibazo. muzireba. Dodo zo ntuzigire ikibazo. Abatebya n'ubundi ikibazo si imboga mu rugo, ntabwo None se imboga zabuze. wamwanyeretse inzu nkabanza Inzu nkareba? ndayikwereka, nta Wakigendera. kibazo. Kanezi, ubwo turavugana, ninjya kugenda ndakubwira, nta Sawa, kibazo. sawa. Sawa. Yego. Rero wowe Reka inzu ni iyi, reka ndebe uko imeze. Uretse gato, uretse none ibiciro yabikubwiye? Ni yari yambwiye ko ari 150. Inzu yariyongereye. Rero urumva inzu ni yakubwiye, ariko ibiciro yabikubwiye? Ibiciro yari yambwiye ko ari 150,000. Aha ya hoya aho hoya. Ntabwo wamubwiye komisiyoneri. Nicyo ngicyo nsigaye mpfa n'abakomisiyoneri. Nyine wari wambwiye 150,000, ariko njye nakubwiye ati niyo yakiyongera mfa kuba inzu nayikunze nta kibazo. Wowe icyo Inzu wakora? ubu ngubu ni 200, kubera ntabwo nanone buretse 200 nkubwire yose. impamvu. Urareba tumaze kuvugurura ibintu byose. Si winjiye, si wabirebye? Komisiyoneri uheruka Reka hano mbanze ryari? ndebe, ubundi tuvugane amafaranga Reba, nabi. reba, uhita uza. Komisiyoneri ako ntabwo usigaye uza utambwiye. Ni ukuri. Abakomisiyoneri sinzi ikibazo musigaye mugira mu mitwe yanyu. Ntabwo wambwiye. Yego. Uzanye umuntu utamubwiye amafaranga. Bose landlord, reka nkubwize ukuri. Nyibona saro nyikinjiramo hariya nkayibona, mpise mvuga ati inzu ni iyi pe. Komisiyoneri, kandangizanye n'uyu mukiriya. Yego. Wenda uhita umvugisha, urambwira gusa. Ariko humura, nanjye ndayagushyiriraho yayandi nugize. Uhita umvugisha, sawa. Uraza kumvugisha. Humura, Sawa. ariko se si ubizi ko nahanaguye? Uramvugisha, sawa, ufunge neza. Bose, Rero none se urumva, amategeko muri iki gipangu kugira ngo tutazagongana hano ni akavuyo. Urabona uturanye abaturanyi bawe, se wababonye? Yego. Wabonye ni abantu badakunda akavuyo, ntabwo Oya, bakunda ntabwo akavuyo. nanjye Urabona nanjye ndakanga, buriya reka nkubwire, aba yibereye nanjye mu ndakanga. kazi, aba yibereye mu kazi. Madamu we niwe uba uri hariya. Yego. Nyine ubuzima bwe n'ubwanyu mugomba kubivanga. Ni akavuyo mbega dushaka. Ntabwo Biriya twazana bya akavuyo. filime byanyu ugasanga Ariko filime igipangu nizere ko muzareka kiruzuye. tukikinira, kuko nicyo Nta kintu cyonyine kibazo, mbasaba. nta kibazo, kuko natwe dukunda abantu batera imbere. Yego, murakoze Si ibintu cyane. bitera imbere. Sawa, Reka nimba ubwo atari ubwo oya, niba nta ari kibazo. bya bifilime bindi byo, oya. Oya, aho rwose na wapi, reka ndebe umuvandimwe wanjye ubwo Ubwo muraza- ndamwaka nimero mbite ngushyiraho amafaranga. Uramvugisha. Urufunguzo rwo uraza ndarusigira wa musaza. Wa musaza wariya, sawa, urakoze cyane. Araruguhereza. Hano kuri tuzakubera abana beza. Oya, tuzabana Turi neza. inyangamugayo, utatubona gutyo ukajya Sawa, Twebwe? na. Ni ukuri kw'Imana. Sawa, bye. Amafaranga ariko nicyo kintu cya mbere. Amafaranga yo ni ikibazo rwose. Amezi yakubwiye arangahe? Ambwiye amezi 2. Sawa. Ariko nizere ko utari buzane ibintu bya kose. Oya, na kosiyo nase kosiyo wajya mu nzu utishyuye kosiyo? Ugomba kwishyura kosiyo. Nose angahe se basi? Ni 100,000. Oya. Ni 100,000 bya kosiyo. Rwose, Urabizi Randi, nawe. Reka nkubwize ukuri. Na bya landlord. Turacyari abasore. Landlord na bene wanyu na ikintu kiriho kosiyo ni 100,000 n'amezi 2, ubwo ni 500,000. 500,000. Okay, ntabwo twapfa amafaranga, reka Ntabwo turi abantu bazima. Nabonye Ntukagire ikibazo. nabonye tuzabana neza, nicyo kintu Twebwe cyiza. ikibazo cy'amafaranga cyo ntuzakigira, ariko nawe uzajya utworohereza Sawa, uze nk'umubyeyi. kumvugisha. Sawa. Yego. Ngo mbwira ngo ni iki, ariko uzi ko Yewe, nibyo mba nkubwira. Ntabwo ibintu mbwira wa mugore ku buryo Oya, mbyutsa kuriya. Oya, reka nkubwire, sibyo? Yewe, buriya biriya bintu nabibonye. Uribuka ijoro ryashize cyagiye ndi gukora ku karima hano mu turima tw'igikoni, bari abantu baza kureba inzu, ariko wowe nyir'ibyondo ko muganira musangira agacupa, ubyemera ute ko bazamo? Uzi ko dufite kandi umwana wacu uramuta ejo bundi kandi barababara. Ikibazo ufite kutakivuga. Abagore rero ni icyo kintu dupfa. Abagore muguma muvugira mu matama. Umva nk'ukuntu Turi ibintu kumwe, bimeze. urambyukije. Umva nkubwire ukuntu ibintu bimeze rero, wa mugabo we. Yego. Bano basore binjiyemo hano ngaha, uri kubyumva? Baburetse gato, njye ibintu mba mvuga reka Mbega ndabizi. uratangiye imico y'abagore rwose, imico y'abagore rwose koko. Watuje nyine ukanyumva, nimba nakubyukije nkaba ndi umugore wawe, watuje ukanyumva. Ngambwira, mbwira, ariko ikintu Si duhagararanye hano? Yego. Ikintu kirimo Uze abasore. kureba ko ari umunsi uri bushe batingijemo abakobwa mu bantu reba bano bana, sibyo? Hariya ngo bazanye ngo nuramusiriba nguri iranga amazu, sinzi ngo ni ibiki. Wabonye ibintu afite ku mutwe we? Uri njye ndakubwiye ngo uretse uraje urebe uyu munsi nusha Ngaho. Ni izina rya nusha ukabona ni abakobwa bazanyemo hano. Reka nkubwire wa mugore we, burya baravuga ngo Twebwe. uretse nkubwire, burya baravuga ngo iyo umugore arakaye ngo satani ngo arazamuka akamujyamo. Ndabibonye kuko ndabyemeye. Ubu ngubu yaba ari umwana wawe wakodesheje inzu ahandi hantu ushaka iki mbese? Ushaka tubirukane? Utekereza ko umwana wacu araje ave ku ishuri ejo bundi? Mbese umwana wacu Umutekerezaho. Mbese umwana wacu, abantu bakigera mu nzu ako kanya ntibararya, ntibaragira ute, uhise wumva ko bagiye kuzana abakobwa. Ndabazi ubundi wakiturije. Kuba abantu reka bari mu myaka imwe si bivuze ko bakora ibintu bimwe. Ntuze kujya kunywa agacupa hariya, we wirirwe hano, njye ndaza kukuhamagarira ubwo ati wa mugabo ibintu urebye nakubwira. Ukuri kumva bahita bazana abakobwa. Wakituje kuko njye mbazi. Cyase nanjye nakubeshye, wenda mfite impungenge z'umukobwa wanjye Nazi n'ibiruhuko ufite, n'ubundi nazi biregereje. Ehe. Biregereje ariko se Uragenda ungarukira, ariko si byo mba nkubwira wowe, cyangwa ndakubwira kugarukira se ukagira ngo kugarukira bivuze ko nasaze. ndirukana abantu Ibyo njyewe. bya satani kuba yazamutse n'ibiki si byo mvuga, ariko njye nyumva urebe no kuri sedi y'umwana wacu. Wari kuvuga ngo Na bariya rega bafite ababyeyi, bafite abamama, bafite abapapa birebana babo. N'ibyawe. Ariko se wa mugore we, reka nkubwire, wa mugore we, sinshaka ibyo bibazo mfite. Reba nk'ubu ngubu ntiturishyura inzu, ndi kwibaza ngo amafaranga ndayakura he? Uzi ko naraye ndasinziriye ndi gutekereza ngo ese umuntu yajya kwiba banki, nkabona banki banyica. Nyiri kubitekereza numva nkubise igishyi ngo nimbyuke ngo mbwire ikibazo. Bariya barayikwishyurira. Eh? Bariya barayikwishyurira. Ahubwo reka nguhe ikintu kigiye kutubaho. Baraje bajye bishyura nyir'inzu neza, uri kubyumva? Nyir'inzu ahita abona ko tudashobotse. Akibona ko tudashobotse, arahita adusohoramo. None se aho kugira ngo bagende, urumva ni amezi 3 tukayamugumamo, twatumaye kumwe, turamujijishije, tukamucanga, tukamucangacanga mu kigo. Ubu urumva atari byo? Mbwize ukuri Aho rero. Nibagumemo noneho ubwo wishime. Ok, reka nkwereke ikintu tugiye gukora. Agafatire n'umwana. Reka nkwereke Inda ikintu ziri tugiye hano gukora. hanze Banza ziri kuvuza ah, gabanya amagambo, wa mugore uravuga. Reka nkwereke ikintu cyiza tugiye gukora. N'ubundi bamaze kwishyura inzu, sibyo? Kandi umwana wacu aracyafite iminsi ku ishuri. Rero ndagira ngo wa mugore ureke gupanika, kuko uko gupanika ariko gutuma ntabyibuha, kuko nirirwa mu bibazo byawe, sinkemura ibibazo by'akazi, nirirwa mu bibazo byawe guhera ku wa mbere kugera ku wa nyuma. None se abana ntibarasambana? Sida. Akaribu karibu. Karibu iwacu, mwana. Aya. Iwacu ni wabonye. Hano urahabona gute? Iyi nzu ni iyawe? Oya, ntabwo ari iyanjye, ndakodesha, turakodesha njye nawe ucu. Oya, ukirirwa unjyana mu maroji ufite inzu ingana Ugiye hasi. Ntabwo mbizi, ujya mbwira we, mbwira. Izarangira wemeye, uzemera, reba neza. Umukobwa se ahise azana. Bizarangira wemeye, reba neza. Nabikubwiraga nkubwira ati bari abahungu, reba neza, reba akantu yawe, reba gake, ndakuzi, reba gake. Afuta zamvura ijosi, wa mugore we, andi ku kibazo cy'umwana wacu. Ceceka. Maroje. Reba ngo amaroji. None se bantu ngaha? Oya, mbabarira, mbabarira, narabikubwiye, reba ngaha. Batakumva ariko kubera amagambo ufite. Yabashaka bakanyumva rusa nuko ndi iwanjye, njyewe ndi iw'abandi. Ukuntu ibintu bimeze, ahangaha niho turi kumanaginga kuba aka kanya, ko rwose urabizi ko ko ari neza se murarega, nta kibazo na kimwe kigomba kubaho ahangaha. Jya uza, feel free, feel at Kuburanye home. Grand frère. Aya, nta kintu wamburana, ahubwo karibu. Nziza. Karibu, ni We. karibu, ni ukuri. None se ikibazo igihe wakoreye aho wenyine? Ndakwiyamye, genda. Umva se grand frère, umva se nanjye. Ah, landlord, landlord. Ayiva, mwiriwe neza? Mwiriwe neza, Urabona, landlord. uje nari ndi kugushaka, urabona nari nerekeye aho mu gipangu, nari nje kukureba. Eh, nizere ko kari amahoro. Ni amahoro. Yego, ni yego. amahoro. Urabizi ntabwo njya n'ibibazo. Aya, So, rwose. urabizi ko tubanye Niyo mpamvu neza. wemera, niyo mpamvu nagumye mu nzu zawe Rero buriya. ikintu kiriho, Yego. havutse akabazo. Akabazo kandi? Ntabwo ari akabazo. Yego. Havutse akabazo kubw'inzu, hiyongeyeho amafaranga bitunguranye. Nanjye Nanjye amafaranga urabizi ntabwo yongereyeho ate kandi n'amezi nakwishyuye ntarashira? Ubu se amafaranga yongeyeho gutaka kanya? Uretse gato ngusobanurire, Ayivani, reka Yego, ngusobanurire. yego, mubyeyi. Njye ngusobanura, sibyo ubyumve. We nawe ucuka ukomeye, ntabwo uzi ko tubanye neza, tubizi. Tubanye Hari ikindi neza kibazo rwose. tugirana? Nta na kimwe. Nta kindi. Muzehe we ikintu yahisemo, yavuze ko inzu tugomba kuyongeza amafaranga y'ibihumbi Muzehe? 50. Muzehe ndetse? Muzehe papa wanjye. Ari nzi ko buriya wakize ukiri umujene, kumva uracyari imbobo nkatwe. Ah, nako sorry kuba nkoresha iryo jambo. Ako Nta ni mutima mubi. agasuzuguro. Urabizi, oya, nta mutima mubi, yego. Urumva amafaranga amezi 2 wamaye, nubwo ntabwo yari yarangira, urabizi hari hacyari kuburaho iminsi. Amezi 2 na caution y'100,000, ubwo ni 500,000. Nibikunda nubona wowe nawe ucuka ukwema, mukabiganiraho, mukabona bitari bukunde, Ako se ko murigendera, turi mugasubiza abasore, amafaranga, nta ikintu twe kibazo. twikorera ari amamovie, Njyewe nta muntu amafaranga tubangamira. ndayabasubiza. Kubizi ko nta Amafaranga muntu ndayabasubiza. tubangamira. Ah, twari twakubangamira? Wari wumva hari umuturanyi utaka ngo hari ikintu cye yabuze? Ari wumva ari Vugira hasi. iki? Vugira hasi, vugira hasi. Ye, erega birababaje. None se ubundi Ntabwo mwongera bibabaje. angahe? Ni 50,000, bimaze kubigusubiramo inshuro 14. 50,000 koko, landlord? Buriya niyo mpamvu nifuje ko twanahura hano tukaganira. Ubu 50,000, nk'abajene uzi ko turi gushaka iterambere, urumva kuyongera atari nko gucinga amabere koko? Ubu 50,000 tuzabikorera abantu b'abajene tukiri gushaka iterambere? None se Ivan, ko nanjye ari muzehe niwe wabihisemo. Nakundi, landlord, ubwo Muhisemo kwishyura? Ndaza kuganira na Ucukukwema, ndaza kuguha igisubizo. Saa moya uze kuba Sawa sawa, kandi ugire umunsi mwiza. Sawa, nawe ugire umunsi Ah, ni mwiza, ukuri sawa. turagukunda rega, nuko nawe uba ushaka Sawa. kugurana. Sawa, umunsi mwiza. Ariko sha, wowe uri utabana urugi sha, bite byawe? Aya masaha wasanga ushaka ibindi. Ni karibu. Bite se, umeze neza? Urisanga mu rugo rwose iwanjye nawe ucukukwema, nta kintu watuburana rwose. Ubu urinde kuno. Je suis Smile. Nitwa Smile rwose. Ese kumunga humura ntabwo ndi igikoko. None se bakwita nde? Banyita Keriya. Witwa Keriya. None se waruje kureba wa muvandimwe wanjye ucukukwema? Ni karibu rwose, nta kibazo. Oya, njye nashye mu rugo ntihariye. Uri uwo muri ruriya rugo? Yego. Ako nakuzi cyangwa uri kugira ngo utebye mugatebye gutya aya masaha? Nkugwe ntabwo nkuzi. Njye nitwa Smile nk'uko nabikubwiye, ndi umuturanyi wabari ababyeyi ba hariya, ntabwo nzi ko bagira n'umwana njye. Njye mukobwa wabo. Witwa nde? Nitwa Keriya. Keriya, nice name. Shaza reka nkubwize ukuri, kuva navuka nibwo mbonye ko inyana ni iya mweru. Ubwiza bwawe ni nk'ubwa nyoko neza. Mbega umukobwa mwiza, mbega umukobwa mwiza. Nabivuga. Habaye ikiza? Nabivuga. Habaye ikiza? Musore bite? Ni byiza. Iki gipangu ujya kukizamo bakubwiye ngo iki? Yuko mudakunda akavuyo kandi Singufatanye n'umwana wanjye. Iki gipangu nikiberamwe amabi ndakubujije. None se reka nkubaze, ubwo niwe mama Kere. Mama Kere mugize n'umukobwa wawe. Mwana wawe yagukoze ibi. Amukoze ibiki? Yo, wari uri kumukoraho. Njyewe? Uyu ni mineri. Njyewe ngukora? Winjiramo we n'uriya musore narababonye, reka nari nababonye. Erega yinjiye, njye ndi kubagara hano. Ubyumva? Ndi mu gikari. Wowe ukajya ugira ngo simba nakubonye. Umukoraho ngo yahindukire urebe iki. Njyewe kuba nari kubwira ngo umuntu wijya kure tuganire twumvikana neza ikibazo kiri. Ni mwiza na nyina. Njye wabonye ko ndi mwiza. Mbese uri mubi? Uyu mutima mwiza ugira. Ngo bwiza bwanjye kuba ugira umutima mwiza. Reka mpamagaye papa Keriya sha. Ako umuntu azavugisha ukuri abizire abanyarwanda. Ubundi bakubwiye ko kino gipangu kiberamo amabi. Waje mute ninde wakikurangiye? Ariko mama Keri uretse yuko ushaka gukomeza ibintu, njyewe nawe ucukukwema tukubangamira hirya. Amambere ejo bundi waravuze ngo twavomye kuri robine yawe kandi amazi yari yamenetse ariwe warangaje hari. None se uzaza urangara nawe? Njye burana nawe. Ninde waguhaye inzu? Ni landlord. Ntabwo yatumye n'akenge bavugiye bakabahesha kutuvugira si sawa nyine. None se twakwitwayeho nawe uretse irancura imwe warangaye wazanye ubujiji ugafungura ari amazi akameneka, ikosa njye rindi nagukoreye niri ukaza kubitubeshyira. Ngiye kuzazira kuri mwiza. Umva nkubwire sha. Umva nkubwire wa musore. Umva nkubwire wa musore unyumve. Ndakumva mama Keri. Unyumve? Ndi kukumva. Uyu mwana wanjye ndamureba. Umurebe wirebe. Umurebe wirebe niyo misatsi baburetse. Umurebe wirebe n'iyo misatsi. Umusatsi wanjye gutwaye. Iryo rari ryawe n'ubushinzi ubufite. Buri munsi urara umukobwa uriharaye mu rugo si uza mu gitondo. Nicyo nanjye nkubaza irari ripimishwa ijisho. Ndakubujije rero kuno mukobwa wanjye. Namugize neza. Mugize neza. Papa Keri. Ariko ibi si ibibazo abanyarwanda. Papa Keri ndahana gwino ndebere. Narabivuze hano ngaho. Ndabivuga ngo ndi umusatsi. Yaragukozeho. Ceceka uwo sinabirebaga. Umwana afite amatiku nk'aya nyina. Njyewe nagukozeho. Afite mama yankoze. Nisi nabibonaga se mwana wa ihangane. Bose nari kugufungura gute nagutwaza ibikapu gute? Nabibonye wi arinjiye ngenda kureba. Papa Keri. Yego. Akira hano sha urebe. Niki kibaye? Sinabivuze. Narabiku oya buretse. Dore nguyu. Ubaza ibintu uyu mwana w'umusore amukorera. Asya gusonjojo soza abantu munganye ikofi. Umva mbanze ngukurire. Yego Papa Keri situbanye neza. Nicyo kibazo gituma umamagara. Nyine situbanye neza. Narakubwiye ataba uzanye mano ngabazaduhagama. Dore narindi hara mu gakoni. Umwana wanjye arinjiye. Havutra usariraza. Uretse umwana wanjye arinjiye. Yakoze iki mubwira ngo reka mugora bivuge mwana wawe yavuze ngo umva nkubwiye. Reka ngusobanurire ibintu. Nakubwiye. Nakubwiye ati abasore uri kuvugira bazaduhagama. Dore ngibi byamukoreye. Mugize neza. Mugize neza bivuge mugize neza. Umva sha. Mwana wa byagenze. Yego ndakumva papa Keri. Iyi nzu bajya kuyibaha. Yego. Madamu. Madamu ntabwo nakiririza umwana ya masaha. Ariko byose bitewe nawe. Buretse. Bajya kubaha ino nzu narabavugiye. Cyane. Kuko nabonaga muri abasore bagiye kwiteza. Ni nako biri. Buretse gabanya amagambo ntagukubita. Ariko hari akantu kamwe abantu bica. Uko ugenda uba inshuti nabo cyane ko bakomeza bakumenyera. Sibyo? Ndagira ngo nkubwire ko twarabaye inshuti wabonye na kare inshuti na so na noza wa na mukuru wawe ndagukubita nunavugira ikintu uvuga. Ariko ku mukobwa wanjye ndakubita. Muzi iki? Urukumva? Ukoze iki urangurira ku mukobwa? Ese wari wabibonye uko bigenze wese nko gusobanura ukuntu ibintu bigenze. Usobanurira nde wanjije? Urasobanura turanganya imyaka ngiye tunganya imyaka kuryo ngiye unsobanurira. Ariko papa Keria rero ntabwo imyitwarire nyikuzo ubwo nubuze nka butike waciye hano ruguru bakagusomya ku nzoga n'itabi. Inzoga n'itabi. Sorry ndacitswe ariko ntabwo ari byo naringamije bura reka nkubwize kuri papa Keria. Ako sha reka nkubwire uziko hari ibyo ugira ngo rero buriya umuntu ngo kuba ngo mwirirwa mwiruka nk'ugiye kungiye kumenya runo ruti. Kuba rero madamu nibyo mvuga ku mukobwa wanjye. Uri kumubona? Kumubona. Nimba wamukozeho. Nawe nakozeho ndarahira n'imbere y'Imana nawe ndamwibariza ni umwe igisubizo cyanyu. Araramuka ambwiye ko wamukozeho. Nese wabeshyera umuntu wabeshyera umuntu ahari. Ceceka. Araramuka avuze ngo yankozeho. Mubaze ngo yawukozeho gikomango. Ariko mana yanjye abantu yamukoze na hehe? Ku kibuno. Kuki? Ndakwishe.